Neko uretsinze nkusanira wa mugawe ariko nzanira rwose urongera kongo dore inkuza ni ikigara umufungo umufungo ubugura 300 nimba haguru ndakize banzome banzome bose barumbiza ukuru umwonza abana umugabo mbwiza ukuru zakwirongora eh nyarasanye njewe banyita chef de ponde Iri ikigari tugiye nuko navuye cyo ariko ubundi bahita chef de ponde rero tuva nange nkubwire nge bahita kava mu gi deja mu giziba nyine bahita reka nange nivuge kuki bivuga wenyine kuri chef de ponde natangiyewe mu cyane ndayo ngira utitire yawe nge ndi chef ku murwagwa nza ku mwanya wa mbere twigende kurira insina nza ku mwanya wa kabiri zakugurira kabyeyi kwibi bijuma n'ibyumba ati uzikunze kubyiba kawugika ikigari gukora nani myenda rajyaga nimbaraga ibikote Bicaje nibikabutura bibukara bitayo. Oh, Ndimo ninde. Mubaze. Yanyibiye ngo rubebe. Yanyibiye ngo icyo bita boxa kwa Karisa. Anyibira. Anyibira ni panaro. Ni panaro. Ariba none. Nakagashatu n'usare badatambye nize gutu dukwiye. Ni byanje mbananitse yo. Uyu nguye. Agi Kigali kwibaza. Njabaze. Chef de Pondai. Amayi ngandagashi. Chef de Pondai ngi Kigali kwiba. Ahubwo sister tugende nawe nzagukiza. Nari tugende nzagukiza Kigali. Chef de Ponde. Nu văd de vara, ma cazinge, eu e coniv. Nu văd de vara.